Mwaramutse neza, mwaramukanye amahoro y'Imana. Turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, ndabasuhuje muri iki gitondo, mbifurije igitondo cyiza cy'umugisha, igitondo cyiza cy'amahoro, igitondo cyiza cy'ibyishimo. Wowe waraye nabi, turakwihanganishije, wowe bitagenze neza, turakwihanganishije, kandi reka nkubwire, uyu munsi bishobora kuba bitagenze neza ariko ejo bizagenda neza. Uyu munsi ushobora kuba ufite agahinda ariko ejo ukishima. Rero tugufashe mu mugongo wowe utameze neza, Imana yo mu ijuru igukomeze, Imana yo mu ijuru ikomeze ibane nawe. Kandi ni ukuri tubashimira uburyo mudukurikirana, uburyo mudushyigikirira mu ivugabutumwa. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, kandi Imana ikomeze ibiteho mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana muri iki gitondo, tuyishimire ko yabanye natwe. Mana, mu izina rya Yesu, ndagushimiye ku bwa mwene data, ndagushimiye ku bw'uyu mumama, ndagushimiye ku bw'uyu mupapa, ndagushimiye ku bw'uyu musore n'umukobwa ukomeje kurinda. Ushimwe, uhabwe icyubahiro. Mana yacu, Mana ikomeye, ndagushimiye ku bw'ineza yawe n'urukundo rwawe. Hari ingabo nyinshi zapfuye z'abadayimoni zari ziri ku buzima bwacu, uhabwe icyubahiro. Mana, hari ikiguzi watanze kugira ngo tubashe kuba tugihumeka, ntabwo ari kubw'imbaraga zacu. Mana, ushimwe, uhabwe icyubahiro. Tukweretse umunsi w'ejo, reka Mana uzatange umugisha kubera bawe, uzabagirire neza, bazakubone nk'Imana, uzabiyereke. Abafite ibibazo bitandukanye, uzababere umutabazi, uzababere umurengezi. Mana, ubagirire neza. Abadafite kirengera, ubabere umurengezi, ubatabare, ubarwanirire. Mana, urakoze, ni mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Tubahaye ikaze na karibu kuri Dufite Imana TV. Wowe utarakanda subscribe, uyikande kugira ngo ubashe gukurikirana ijambo ry'Imana, kandi ukore like, share, comment. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Kandi ni ukuri ndabakunda mu izina rya Yesu. Ni ukuri, kandi ni ukuri ndabibona kenshi ko munyitaho, ndabibona kenshi mudukurikirana mu ijambo ry'Imana. Imana yo mu ijuru ibagire neza kandi ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kirisito. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu Byakozwe n'Intumwa, ibice ni 9, turasoma n'umurongo wa 36. Kandi ngo i Yopa hari umugore w'umwigisha witwaga Tabita, risobanurwa ngo Doruka. Uwo mugore yagiraga imirimo myiza myinshi n'ubuntu bwinshi. Muri iyo minsi ararwara, arapfa. Bamaze kumwuhagira, bamushyira mu cyumba cyo hejuru. 39 aravuga ngo Petero arahaguruka ajyana nabo, asohoye bamujyana mu cyumba cyo hejuru. Abapfakazi bose bahagarara iruhande rwe bararira, berekana amakanzu n'imyenda Doruka yababoheye akiriho. Petero abaheza bose, arapfukama arasenga, ahindukirira intumbi ati: "Tabita, haguruka." Arambura amaso, abonye Petero arabyuka aricara. Petero amufata ukuboko aramuhagurutsa, maze ahamagara abera n'abapfakazi, abamuha, amutanga ari muzima. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Iri ni ijambo ry'Imana. Uyu ni Doruka, Doruka cyangwa Tabita, risobanura ngo Doruka. Yari umuntu mwiza, yagwaga neza. Imana ishimwe. Yagiraga imirimo myiza, haleluya. Ngo ageze aho ararwara, agera kure cyane, arapfa. Imana ishimwe, haleluya. Ngo barangije, abapfakazi ngo bamuhamagara Petero, ngo bamubwira ati: "Petero we, umuntu watudoderaga amakanzu, watumaga tugira ubuzima, watumaga tubaho, yapfuye." Imana ishimwe. Ngo Petero arangije ngo abaheza bose, haleluya, ngo arapfukama arasenga, ahamagara Imana. Imana ishimwe. Ngo agihamagara Imana, Imana iramwumva, haleluya. Ngo haleluya, ngo Tabita, haleluya, ngo arambura amaso aba muzima. Imana ishimwe. Kubw'imirimo myiza, haleluya, Tabita yongera kugira ubuzima. Kubw'imirimo myiza, kubw'abapfakazi yadoderaga amakanzu, Imana iramuzura kubw'imirimo myiza. Reka nkubwire icyo nkwifurije mu buzima bwawe. bwawe, gira imirimo myiza, kora neza, haleluya, bana n'abantu neza. Imana ishimwe. Ngo Tabita, ngo kubw'imirimo myiza Imana iramuzura ikoresheje Petero, haleluya. Ngo arangije ngo amupfukamaho, ngo arasenga, arangije ngo amubasubiza ngo ari muzima. Imana ishimwe. Kubw'imirimo yawe myiza, mama, Imana igusubije ibyawe ari bizima. Kubw'imirimo myiza yawe, papa, Imana igusubije ibyawe ari bizima. Imana ishimwe. Ndabizi hari ibyapfuye, ndabizi hari abarwayi, ariko kubw'imirimo myiza Imana irabakijije. Kubw'imirimo myiza mukora mu buzima bwanyu, Imana irabikoze, haleluya. Ngo Tabita azurwa n'imirimo myiza. Imana ishimwe. Ese wowe ukorera gukora iyihe mirimo? Ese wowe uri kubigenza gute? Haleluya. Nicyo nkusaba, mwene data, gira imirimo myiza, gigwa neza, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Ngo Tabita azurwa n'imirimo. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ngo haleluya, ngo Petero ngo arangije ngo bamuzamukana mu cyumba cyo hejuru, ngo baramukarabya, ngo barangije ngo abaheza bombi, haleluya. Ngo arangije ngo ahamagara abera bose, ngo ahamagara n'abapfakazi yajyaga adoderaga imyenda, ngo arangije ngo amubasubiza ari muzima. Imana ishimwe ko Imana igiye kugusubiza ibyawe ari bizima. Imana ihimbazwe ko Imana iguhaye ibyawe ari bizima kubw'imirimo myiza ugiye gukora, kubw'imirimo yawe myiza ukora. Imana ishimwe, kandi Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu, amen.